Hello, hello, muraho neza bakunzi bacu, bakunzi b'Impanga TV, Impanga Series, isi dutuye, Florian Janet, bakunzi mwese b'ibikorwa bya Bahafrika Entertainment. Aho muri hose, mugubwe neza, ariko akakanya, mbaza ni inkuru nshyashya, inkuru nziza. Navuga ngo inkuru iri bushimishe buri mukunzi wacu wese, wakunze Impanga Series. Hashize igihe ntabona ibisobanuro. Oh, navugaga muri interview ngasobanura kubera iki Impanga series tutari kuyibona, kubera iki bimeze gutya. Bimwe mu makomenti atandukanye nkumbuye, buri wese agatangira kuvuga mu kinyakumbuye, nkumbuye kubona James, nkumbuye kubona umuryango wa Rukundo, nkumbuye kubona umuryango wa Patrice. Ariko ndagira ngo babwire ngo akakanya abavugaga ati nubigeze he, noneho byakemutse niyo nkuru mbazaniye. Hagataho rero ndashaka kubabwira, ntarababwire nyine ubwo igihe izazira. Muri kubibona hano inyuma yanjye hari promo y'Impanga series season 3 nyine. Nabwira ni promo, ntabwo ari trailer, nayo irasohoka vuba. Mubonemo abantu benshi batandukanye, abashyashya baje mu Impanga series, ndabizi muzabakunda kuko n'ubundi abenshi bamusanzwe muno bakunda. Rero icyo cyo nta cyose kigifiteho, muzabakunda cyane, abakinnyi beza, abakinnyi b'abahanga. Hanyuma ahubwo wowe wakwibaza ngo abakinnyi baba bajemo ni bande, jya muri comments ubwire ngo byanga bikunda uyu mukinnyi ntazaburamo mu bakinnyi bashyashya, cyangwa se uvuga uti muri sizoni 3 urugo rwa runaka ruzaba rumeze gutya, cyangwa se kapo runaka izaba imeze gutya, wowe urabyumva gutya. Ariko ndagira ngo mbabwire ngo ku itariki 17 z'ukwa karindwi muzabona Impanga series sizoni 3 episode 1. Mu by'ukuri inshuti zacu, ndabashimiye cyane mwebwe mwakomeje no kudusubiriza abafana. Ugasanga umuntu arabaza buri kanya niba amusubiza, ntabwo abyumva, ariko ugasanga undi mukunzi wacu nawe aramusubije ati ariko Bahavu yarabivuze hano ko izaza. Ugasanga hari abasohoye amakuru y'ibihuha menshi atandukanye ngo ntabwo season 3 izasohoka, cyangwa se Impanga yararangiye, Impanga series yararangiye. Ariko turabashimira mwebwe mwakomeje kureba isi dutuye, mugategereza Impanga series mwihanganye. Turi abanyamugisha bakomeye cyane kuba tubafite. Ni ukuri rero nababwira ngo guhera uyu munsi muragenda mubona amapost, ibikorwa bitandukanye bigenda byamamaza Impanga series season 3. Gusa kimwe cyo mukuri turabizeza ko muzayikunda, twakoze ibishoboka byose kugira ngo izaba nogere, izaba ryohere. Navuga ngo abenshi abadukunda babona ibikorwa dukora n'iki, mukadusengera, mukaduhereza inkunga zitandukanye, Imana ibahe umugisha. Ndashimira abafatanyabikorwa bacu bose twakoranye muri season 3, ari abambitse abakinnyi, ari abaduhaye amalocations atandukanye, abo twakoranye byaba mu kwamamaza n'iki. Mwese ndabashimiye cyane, ndanashimira cyane cyane buri muntu wese wagize uruhare rwo kugira ngo agenda abwira abantu ati season 3 ntirangira. Cyari igikorwa gikomeye cyane, twese tutari gushobora kurwana nacyo ako kanya, kuko abenshi bamwe bumvaga ko bigomba kwimvikana ko irangiye, buri wese akumva ko twababeshe. Ariko wowe wakomeje kutugumaho ugashyigikira isi dutuye. Nanashimira cyane abantu bakinnye mu isi dutuye, abakinnyi b'isi dutuye. N'uyu munsi baracyakinamo kuko isi dutuye ntabwo izahagarara. Director w'isi dutuye, God bless you. Abantu mwese mukomeje kudufasha mu bikorwa byacu bya Bahafrika Entertainment, Imana ibahe umugisha. Hanyuma tubane muri iyi season 3, season 4, season 5, mbese twagiye, nta bintu byo guhagarara.
byose ubu ni umuriro. Turizera ko nakizongera kuduhagarika. Bakunzi bacu turashaka kohereza ibikorwa byiza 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 cyane nkuko namwe mutadutenguha, ntabwo tugomba kubatenguha rwose abe na gatoya. Niyo mpamvu rero twagarutse n'imbaraga nyinshi, abakinnyi beza bashyashya n'abakinnyi mwari musanzwe mubona noneho mu masura mashya cyane, navuga ngo mu mbaraga zidasanzwe. Rero abashaka kwamamaza mwese, imiryango irakinguye, haba ari kuri YouTube kuma channel yacu atandukanye, mwese ni karibu cyane. Rero bakunzi bacu, ntimuzajye kure Impanga series, mudushyigikire nkuko byakomeje nkuko mwakomeje kudushyigikira ibihe byose. Rero nakubabwira ngo abatarakora subscribe, kora subscribe, ukore ku kazogera, ukore kuri all notifications kugira ngo buri notification zije ujye uyibona, mu rwego rwo kwirinda ko ujya kuyireba ahandi bakaguhereza ibintu bitari Impanga series warutegereje. Warinza ukaza muri comment cyangwa ukajya muri comment zabo ugatangira gutuka Baha Africa Entertainment cyangwa gatuka Bahavo gatuka abo dukorana ngo twabahaye ngo kuki turi kubahereza ibintu bitari byo, nuko utarakoze subscribe. Wakoze subscribe, ibikorwa byacu byose ugomba kubibona ku murongo, ukubonye notifications ugaklikaho ukareba igikorwa twashizeho. Rero niba ushaka kureba project yacu neza nta kikuvangiye, kora subscribe, ukore kuri kukazogera kagwereze all notifications kugira ngo utazajya batazaza hagira umuntu ukuvangira wonde. Rero ku itariki 17 z'ukwa 7 murayibona kuri RTV saa 12 nk'uko bisanzwe, ariko badashobora nanone kuyibona kuri RTV. Aba diaspora bo hanze y'u Rwanda batandukanye bavuga ati Impanga series nitaca kuri YouTube, twebwe tuzabigenza gute tuzayibona hehe, ntabwo twabibagiwe. Rero namwe muzayibona n'ubundi kuri YouTube. Rero nababwira ngo ntimuzacikanwe. Ndizera ko ubu ngubu bwo muzayikunda cyane kurenza uko mwakunze ibice bya mbere byabanje. Mwaradushyigikiye, murayikunda, mutuma Impanga series navuga ngo igera ku rundi rwego twese tutatekerezaga. Rero season 3 n'ubundi mukomeze mudusupportinge, mukomeze navuga ngo mudushyigikire mu buryo bwose buri muntu yabashoboye. Zacu mwe mwese mwakomeje kudushyigikira mu buryo bwose, mwese mutahwemye kudusaba Impanga series, nukuri turabashimiye, turabashimiye kubera support yanyu, abari mu Burundi, aba diaspora, abari mu bihugu bitandukanye ariko babasha kureba Impanga series cyangwa se kureba isi dutuye, kureba Flaherion Janet, kureba ibikorwa bya Baha Africa Entertainment muri rusange. Nukuri Imana ibaho umugisha kuga support yanyu, kandi twizeye ko no muri season 3 tuzabona uruhare rwanyu cyane mu bikorwa byacu, kuko ni mwebwe twabikoreye kugira ngo ye tubonye uburyo mudushyigikira, nabyo biduhereza imbaraga cyane zo gushaka no gukora n'ayandi ma projet atandukanye yisumbuyeho. Tuvuge ngo uyu munsi turi gukora Impanga series, ariko ejo twanakora iyindi renzeho bitewe n'ibyo mushaka n'ibyiza mushaka. Filme zirahari, projet zirahari nyinshi zitandukanye. Rero kubwa support yanyu tuzakora ibyinshi byinshi byinshi bizabanezeza, ariko kano kanya muryoherwe n'iyi promo y'Impanga series season 3. I love you so much guys. Yes.